ukumva yuko nkodesha ngo butaka ndangiza mutangaho umusoro kwiza kuri uyu munota ngiye ndumva ntabwo mbyumva pe ni ngo abo ukodesha iyi nzu warangiza ukayishyura n'umusoro kandi uyikodesha urumva ni ibintu bidasobanutse ariko ati se niba dukodesha ukodesha wari wagumye gutanga umusoro ni kuvuga ngo Leta niyo yagumye kugutanga icyo gihe kuko niyo nyir'umutungo hari akantu uvuze ngo demokarasi twifuza ntabwo ni pati mubona iyo mwifuza ntabwo iraboneka ntabwo turayibona neza harabura iki twe twifuza nyine cyo bita demokarasi isesuye kuri bose niba uri muturage wese afite ijambo mu byemezo bimureba bimufatirwa nongeye kubashimira abakunzi ba Ukwezi TV shimira abantu mwese badukurikiye muri hirya no hino mukunda kandi mugakurikira ibiganiro n'amakuru atandukanye bigezweho na Ukwezi TV uyu munsi turi kumwe na Honorable Dr. Frank Habineza ni umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda akaba n'umuyobozi w'ishyaka rya Green Party uyu munsi navuga ngo ni nka follow up ikiganiro tugize kuganira tuganira ku bijyanye n'umusoro uvugutse umusoro birakabije nabonye minisitiri Uziel yavuze yuko bibaye bisubitswe abaturage bagomba gusora nk'uko basize muri 2019 mbere na mbere bivuze iki icya mbere navuga ni uko ari ibintu bishimishije cyane kubona Leta cyangwa se tuvuge guverinoma yashoboye kumva agahinda k'abaturage kuko abaturage bari baratakambye cyane bagaragaza yuko iyi misoro y'ubutaka ndetse n'imitungo itimukanwa iri hejuru cyane cyane ariko kandi noneho bikaza noneho bihurirana n'uburyo ubukungu buhagaze muri iki gihe kubera ingaruka zabayeho kubera iki cyorezo cya COVID-19 abantu benshi babuze akazi abandi barakora ntibagikora tuvuge barahungabanye buri munyarwanda wese yarahungabanye ari n'umukeya w'ubuyenye ari wari ufite duke twarashize burundu wari ufite duringaniye twabaye dukeya buri muntu wese byamugizeho ingaruka ni ukuvuga ngo bibaye gutyo n'iyi misoro nayo yahise abantu bagira ubwoba yuko batazashobora kuyishyura so murabizi ko twabivuzeho muri manifesto yacu y'ishyaka twabivuze mu matora ya perezida wa repubulika ndetse n'ay'abadepite ndetse twakomeje kubiganiraho ndetse nakoze n'umushinga w'itegeko uvugurura iryo tegeko nubwo bitarakunda icyagaragaye yuko aya mafaranga bari bavuze ko ava kuri za kujya kuri 300 ari menshi cyane ubu itegeko ntabwo yavuyeho icyo Leta bavuze ni mugoroba yuko babaye bahagaritse ishyirwa mu bikorwa ry'iyo ngingo kuko ubu tugomba kwishyura double bakavuga ko tugomba kwishyura nk'uko twishyuye muri 2019 uko turi busabe ko itegeko ryagiyeho 2018 uvuga ngo riracyariho ntiryavuyeho ariko amafaranga turi bwishyure ntabwo ari ayo twagomba kwishyura ubu so nduva ari intambwe nziza yabaye ariko kandi nk'uko bavuze ko icyemezo cya burundu kitaragerwaho tukatwizera yuko icyo cyemezo kizagerwaho nibura ngewe icyifuzo cyanjye cyari uko nibura aya mafaranga ava kuri zeru akagera ku ijana ko mbere kera yari ari mbere y'itegeko ryo 2018 yavaga kuri zeru akagera kuri 80 so ngewe numva ati niba ari ukongeraho niba bakongeraho 20 bikaba ku zeru bikagera ku ijana aho kugira ngo bigere kuri 300 so nicyo cyifuzo cyanjye kanizera ubwo yuko bari bukomeze kubinonosora ntabwo turi kwanga gutanga umusoro ariko turavuga ati niba dusanga umusoro dushobora kwishyura kandi nituba niba ari umusoro ushobose uzishyura n'abantu benshi cyane kandi mwabyumvise n'uriya muyobozi wa Revenue Authority nawe yavuze ati yagaragaje yuko abantu bari bamaze kwiyandikisha ndumva ari 170,000 yavuze akavuga ko abishyura ari 400,000 ariko kandi abafite ibibanza barenze miliyoni bivuga ko abafite ibibanza byinshi cyane batishyuye uwo musoro kubera ko ari mwinshi ariko ubaye uringaniye abenshi bawishyura abantu bashishikarizwa bakawishyura kandi ubu Leta yabona amafaranga menshi cyane kuko Leta yisubiyeho navuga mu buryo bw'agateganyo kubera ko itegeko riracyahari ariko avuga iti tube tudohoye dukoreshe ibya 2019 bigaragara ko yemera cyangwa se yamaze kubona ko bishobora kuba ari umutwaro uremereye abanyarwanda byaba bitanga icyizere yuko itegeko rizahinduka rigasubira uko ryari rimeze cyangwa wenda rikavugururwa mu buryo butaremereye cyane umuturage
ndabona bitanga icyizere kuko ikintu nabonyemo nyamukuru cyane twakuva muri ibi bintu nicyo bita ubushake wa politiki cyangwa mu cyongereza bakunze kwita political will la volonté politique ni ukuvuga ngo hagaragaye ko leta ifite ubushake ishoboye kumva ibyifuzo by'abaturage tube turi ijwi ry'abaturage twaravuze ndetse twakoze n'ibiganiro bitandukanye n'igize n'ukora ikiganiro kuri TV1 nawo ndabigaragaza ndetse TV1 igaragaza muri TV1 yari yakoze n'ikigiranyo yagabanye n'abaturage bo mu Ruhengeri igaragaza bagaragaza yuko nta n'umwe wigeze ubabaza ndetse na Kirado yayo igaragaje ko nta muntu wigeze uribaza bigaragara ko yategeko ryagiyeho nta muntu leta yigeze consult ibaza nta muntu yigishije inama ari sosiyete sivile nawe yigishije inama abaturage nabo bagishije inama nuko bigaragaza ko hari ikintu cyitwa political will cyangwa se ubushake bwa politiki nicyo kintu twakora muri ibi bintu byose nuko leta yashoboye ko igifite ubushake bwo kuba yakumva ariko kandi navuga ko itegeko n'ubundi ryagiyeho mu buryo butanoze kubera ko ukurikije ibimenyetso bihari byose nari ntanze urugero kuri TV1 uko bo bakoze ikiganiro bakaganira n'abaturage bagaragaza yuko batigeze baganirizwa babazwa kuri ibi bintu ndetse ari na Kirado nayo yagaragaje yuko nta muntu wigeze uyibaza ko sosiyete sivile itabaye itigeze ibazwa mbere y'uko itegeko rikorwa bigaragara ko itegeko ryakozwe rireba urabona ikintu gikura amafaranga ku muturage cyagombye abantu bagombye kukiganiraho byo kuba nk'aho bivuye hejuru bigwa gusa ariko nta muntu wigeze ubazwa nta muntu wigeze ugishwa inama ni kuvuga ngo nawe itegeko ryishimiwe so ndumva ikintu kireka kwaza ni cyiza ariko igikwiriye nuko n'ubundi itegeko ryavaho nicyo gihe cyifuzo cyanjye nuko ryavaho akajya arinda itegeko abantu bageze mu ruhare bidashobose ibyo bagabanye nibura babashyire amafaranga ku mafaranga atarenze ijana reka dutandukire gato ya tugeze kugira ngo ikiganiro tuvuga ku biciro by'ingendo kuri rura impamvu mbivuzeho no ku cyo gihe abaturage barabaga bati impamvu abayobozi bafata ibyemezo nk'ibi ngibi ni uko agenda mu modoka ishobora kuba yabuze amafaranga yavuye mu misoro y'abaturage ntabashe kumenya akababaro k'umuturage utega bisi uko atajya kuyitega bacu gihe baragaga bati kuki bongera ibiciro batigeze bakonsulta abaturage ngo bamenye akababaro kabumve n'uko bumva ibintu binabeho ibintu ikibazo ikintu kibeze nko kumvikana kubera ko niba ubuyobozi ubutegetsi ari ubw'abaturage kandi icyo demokarasi bivuga bakwiye no kubugiramo uruhare bushyirwaho n'abaturage bukorera abaturage kuki bukorera abaturage nta ruhare babigizemo kuki bukorera abaturage batabyumvishe batageze baganirizwa tugarutse ku cy'ubutaka rero hakaba n'abavuga bati impamvu ibintu by'ubutaka hari abayobozi bamwe bemeye kubyamagana nuko babonye ibyo bibareba kubera ko icy'ingendo muri bisi ndavuga ko hari abatara birwanyije ariko barahari banabirwanyije nawe twagira ikiganiro birwanya ati impamvu bamwe babihaye umugisha nuko bumvaga bitabareba tariki by'ubutaka bariya bantu birabareba kuko nabo bafite ubutaka ndetse bwinshi bikagaruka bikabareba n'impamvu wenda bwo tubona bahagurutse cyane navuga yuko ntabwo ari abayobozi bahagurutse ni abaturage bahagurutse ni abaturage bagaragaje yuko batishimiye uyu musoro w'ubutaka ndetse twebwe twatangiye tugiye kwiyamamaza muri 2017 twari twaganiriye n'abanyarwanda hirya no hino babitubwiye nduvu ni twe ba mbere bagaragaje n'icyo kibazo niba mubyibuka no muri publicite zacu zo kwiyamamaza byari birimo twari twavugaga ko aho tuzagukura burundu uwo musoro w'ubutaka kubera ko twari twamaze kubona ko ari ikibazo ntabwo abayobozi bigeze bagira icyo kibazo kuko abayobozi bo ntabwo babuze amafaranga kuko bayabona ahubwo ni uko navuga yuko kubera impungenge nyinshi z'abaturage kuva twabigaragaza 2017 tuza tubivuga byageze aho n'umuntu utabyumvaga abantu ntabwo bari bazi yuko n'ikibanza bagikodesha kuri leta abantu bavuga ngo ufite ibyangombwa by'ubutaka kuva nk'aho ari icyangombwa cyawe turavuga ati reka da cya cyangombwa ni icy'ubukode urakodesha ubwo butaka ntabwo ari ubwawe niyo mpamvu tuvuga ati niba tugomba kubona icyangombwa cya burundu kuko n'ubutaka ntabwo turabukodesha twarangiza kubukodesha noneho tukabwishyura n'umusoro urumva se urakodesha ni ngombwa gukodesha iyi nzu warangiza ukayishyura n'umusoro kandi uyikodesha urumva ni ibintu bidasobanutse urumva ati se niba dukodesha
ukodesha ni wagumye gutanga umusoro ni kuvuga leta niyo yagumye gutanga icyo gihe kuko niyo niyo mutungo ariko niyo mutungo ni wayo turakodesha tukaza tugatanga n'umusoro nduva ni ibintu bidasobanutse ubwo navuga ko gice twibaza ndeze neje ubundi mu buryo ko umuturage cyagiye perezida yakoranaga inama n'abaturage na yagezaga ijambo ry'igihugu ngirango yari inama yasimbuye y'umushyikirano ari umuturage wakimubajije nduva ni kuvuga navuga ko ikibazo twakigaragaje kigira umuntu wese aracyumva noneho bice bita ownership buri muntu wese akiyo abona ko kimureba ari umukire ari umukene yagonye ko kimureba nduva niyo mpamvu cyashobora kuba cyagize icyo bita importance national agaciro ubwego rw'igihugu kuri noneho n'inama y'abaminisitiri yashizeho ariko na perezida yavuze ko nawe azakigaho nduva ko kuba cyafatiye umwanzuro nuko twashoboye kukigaragaza kikagera ku rwego rw'igihugu bivuze iki kuba abaturage Green Party nk'icyaga bitavuga n'umwe n'ubutegetsi n'abandi batandukanye banenga ibintu bigakosoka ngo ndavuga iki cy'ubutaka ariko hagaruka no kuri kimwe cya rura cy'ibiciro n'ibindi bitandukanye mugaragaza ko bigenda bigakosoka njye cyo navuga ikintu nyamukuru nuko abantu benshi cyane baba hanze y'u Rwanda bavuga ngo Rwanda ngo leta ntabwo yumva abaturage leta nta ni igitugu gusa n'iki byose navuga ko ibi bintu bimenyesha bigaragaza yuko leta yumva abaturage kandi ko atari igitugu gusa nkuko baba babitekereza kuko yari kuba ari leta y'igitugu ntabwo ari ishobora no kumva iyo tuvuga ibe yabikosora bigaragaza yuko harimo ubushake bwa politiki ku bintu bihinduka byiza nanjye bimpa imbaraga yo kuvuga ati nibura iyo uvuganira abaturage abo uvuganira bakaba hari nabo ubwira bakaba bashobora kumva uvuga ati nibura ushobora gukomeza gukora ibyo ukora bitanga icyizere cyo kutuzagira ejo heza ejo hazaza heza njye nicyo kintu mbona rwose kuko iyo ari mu bindi bihugu abaturage basaba kujya kwigaragambya kugira ngo leta ishobore kuba yahindura ikintu ariko urabona ko turebe ntabwo bidusaba ko tujya kwigaragambya turabivuga turabivugira mu nteko turabivugira mu itangazamakuru ngo tubikora buri gihe cyose mu mbuga nkoranyambaga za Twitter Facebook n'ahandi hose bagira ngo leta ikafata umwanzuro ikahindura icyemezo cyayo kandi umenye yuko kugira ngo leta ihindure icyemezo cyayo biba ari ibintu bitoroshye kuko bayagifashe nyine ariko nuko ibishyize mu gaciro ibyo twavuze njye numva ari intambwe nziza cyane cyane no muri intambwe turimo y'urugamba rwa demokarasi ni ibimenyetso bigaragaza yuko na demokarasi twifuza nabyo tuzayigira kuko n'ibi nabyo ntebe ni ibimenyetso bigaragaza ko demokarasi tuyifite mu Rwanda kuko iyo ari ubuyobozi ushobora kumva abaturage nayo ni demokarasi demokarasi ntabwo ari amatora gusa ahubwo n'ibi byose nabyo bigaragaza ko ari demokarasi dufite hari akantu uvuze ngo demokarasi twifuza nka Green Party mubona iyo mwifuza ntabwo iraboneka ntabwo turayibona neza twe twifuza nyine cyo bita demokarasi isesuye kuri bose niba uri muturage wese afite ijambo mu byemezo bimureba bimufatirwa kandi ibyemezo bifatwa bikava hasi bizamuka yego akaba riva hejuru ariko bikagira aho bihurira bikungarana ibitekerezo atari ibyemezo biva hejuru bigwa hasi kuko ibi biva hejuru bigwa hasi nk'ibi ubona niyo mpamvu abantu baturage bagira bakabyanga so ibyiza ni uko buriya ubajije abaturage bakagira uruhare mu bintu bibareba cyane atari wowe ubahitiyemo icyo gihe uyobora neza hari ikintu ukomojeho kijyanye no kuba abaturage basorera ubutaka kandi bakodesha na leta ngira ngo sinzi ukuntu bimeze ariko hari abantu bakeya bagira ubutaka bwabo bafite titre de propriete ni bakeya ngira ngo hari bazifashe kera bafite uko byagenze kera ariko abanyarwanda hafi ya bose ubutaka bafite barabukodesha muvuga iki noneho ku bijyanye n'itegeko nyine ry'ubutaka muri rusange itegeko ry'ubutaka ni amahire ko na n'ubu n'uyu munsi muje kundeba niyo turimo kwigaho mu nteko ryaraje kuvugururwa itegeko rigenga ubutaka mu Rwanda harimo ingingo nyinshi zitandukanye ariko tuvuge tujyanye no kuri icyo cyo kugira uburenganzira ku butaka hari impinduka yabaye twebwe twifuzaga yuko umunyarwanda atakodesha ubutaka ko yagira icyangombwa cya burundu cy'ubutaka ntabwo byakunze ariko mu mushinga w'itegeko leta yazanye yemeye yuko noneho iki gihe kuko murabizi yuko twakoreshaga ubutaka imyaka 20 niyo bari baraduhaye abandi bakaba 49 ndumva mu cyaro ubu noneho imyaka yariyongeye iba 99 ndetse ishobora no kongerwa ndumva ni intambwe nziza ntabwo bikuyeho cyifuzo cyanjye cyo ko tubona ibyangombwa bya burundu ariko ntabwo bimbuza no kureba ukuri kwishimira yuko byari navugaga ko abo twabwiye bageze aho baravuga ati nta bishobose bivuye kuri 20 bibaye 99 kandi ishobora kongera ikaba 100 ni ukuvuga ngo nibura buza mpungenge dufite ziragabanukaho nibura gakeya nibura na ya nkunda butaka yo kugira icyangombwa cya burundu nayo irahari
ariko gusa nako nabonye nta avantage cyangwa se nyungu cyane zihari zo kuyibona gusa nayo umuntu ayishatse nayo wayibona gusaba yuko niba waratanze plan yo kubaka inzu warangije kuyubaka neza y'ubuvuze byose gukora biko byose kubikora warabikoze icyo gihe ukabigaragaza byose bakakora inspection kibagwa nicyo cyangwa cyabuje bita inkonda butaka cyangwa freehold mu cyongereza nayo birateganyije ya so navuga ko turacyaryigaho buriri mu nteko turi muri komisiyo muri misinzi ga inkore ya muri komisiyo y'ubutaka niho nabaye ngiye kujya nanjye ntanga ibitekerezo byanyu byanjye ubundi sanswe ndi muri komisiyo y'imibereho y'abaturage ako nasabira ubusha kujya mu mbende muri komisiyo y'ubutaka muri iyi minsi kugira ngo kuko niho urimo kwigirwa nanjye ntanga ibitekerezo umuntu udukurikiye ashaka kuba adasobanukiwe ubundi gukodesha ubutaka ni iki hasi imyaka ubundi 20 nishira iyi nzu mfite izabaza Leta itwara iyi myaka ijana se yo baduhaye '99 ubwo nakoze icyo bita kuburungushura iyo myaka ijana baduhaye iyo nirangira ubwo abuzukuru banjye ubutaka bazabusubiza Leta sa nk'udusobanurira ku muntu udasobanukiwe icyo bita gukodesha ubutaka icyo gukodesha icyo bivuze ni ukuvuga ngo n'ubundi nyiri ubutaka nyine ni Leta ni ukuvuga ngo hari igihe imyaka ishobora gushira cyangwa itaranashira bagasanga hano hantu hari igikorwa remezo bashobora kuhashyira gikomeye cyane inyungu z'inyungu rusange bagiye kubaka ibitaro amashuri n'iki byose ubwo habaye itegeko bita expropriation bakaza bakakubarira bakaba bakwimura bakaguha ibijyanye n'agaciro by'aho hantu hautuye urumva icyo gihe bakubarira imitungo ufiteho kuko ubutaka babukodesheje ubwo ntabwo babukubariye bakubarira ibimutungo byawe biri kuri ubwo butaka bwawe babyumva ibintu birimo nyine so ni ukuvuga ngo ariko ku rundi ruhande niba ari ahantu hawe nta kindi gihari cyangwa iyo kirangiye baguha ikindi cy'ubukode ni ukuvuga ngo nirangira 20 ubu ibiyangwa bizasohoka bishasha nyuma y'iri tegeko risohose bizaba 2019 biteganyije kuva kuri 2019 bivuga yuko harimo izindi kondisiyo harimo ibindi birimo kuteganya mu itegeko nk'aho ari abantu bashobora kuza bashaka bafite imishinga yo kubaka amashuri cyangwa se yo kubaka amazu meza yo gutugamo bo bashobora kubaha ibindi byangombwa bitandukanye ari umunyamahanga imyaka iteganyijemo 49 ntabwo iteganyije 199 afite ibikorwa agiye gukora so ari uburyo butandukanyemo bw'uburyo bwo gutunga icyo cyangombwa hanyuma sanga dukorera ishusho yuko wifuza yuko ibijyanye n'ubutaka mu Rwanda byaba itegeko ry'ubutaka ndetse n'iry'umusoro byamera ari nk'aho udukoreye design kavuga uti nifuza ko byagenda gutya njyewe design nakora nuko icya mbere buri munyarwanda wese namuha icyangombwa cya burundu cy'ubutaka ntabeho umuntu ukodesha ubutaka icyo ni kimwe noneho Leta ikagira ubutaka bwayo irabufite ibishanga imisozi iki n'ahandi hose ishaka yahabona noneho amasambu yacu akaba ari amasambu yacu natufite ibyangombwa bya burundu noneho icyo gihe Leta ishaka kuba yavuga ati dukeneye umusoro icyo twahaganira ku musoro kuko tuvuga ati yego dufite umusoro tugomba kuwutanga kugira ngo dukore imihanda dukore ibiki byose urabyumvanira aho niho numva noneho ku bijyanye ubu kumva yuko nkodesha ubwo butaka ndangiza mutangeho umusoro kugeza kuri uyu munota ngewe numva ntabwo mbyumva pe numva yuko ntabwo gutanga ntabwo cese iyo byari kuba ari ubundi buryo ni ukuvuga ngo Leta ikiza yakora ni uko n'uwo musoro ku butaka yawukuraho ubwo ni ko nkanjye ku gishushanyo cyanjye yawukuraho reka tuha ibyangombwa bya burundu noneho niba ifite ibindi yifuza tugakora amategeko mashyashya atureba kandi imisoro ndumva atari mu butaka gusa honyine yavuga dushobora kuyikura n'ahandi buri muturage wese atanga umusoro kubera ko umuturage uguze umunyu n'isukari muri butike aba atanzeho TVA uretse n'ibyo ni ukuvuga ngo bashobora no gushyiraho umusoro w'ibindi byinshi cyane byose uramamodoka ku by'umusoro ariko noneho wari gutaka bubyara umusaruro tuvuge niba ufite nk'inzu yubatse kuri ubwo butaka uyikodesha icyo gihe iyo nzu yatanga umusoro
niba ufite amafamu y'inka ziyanzura izi inka n'iki byose bigaragara ko ubutaka burimo kubyaza umusaruro ubu bwatanga umusoro ariko niba ari akabanza kawituriyemo ubu nk'ubu dutanga umusoro inshuro ebyiri ni ukuvuga ngo uramutse ufite ubavuga ko ufite inzu imwe gusa utanga umusoro gusa ariya ngo n'ubutaka ntabwo utanga ubuyobozi ariko noneho ufite inzu ya kabiri utanga ubutaka ugatanga n'ubuyobozi byombi ukabitanga ariko kandi niyo bavuze ngo haba iyo nzu noneho inakodeshwa ugatanga n'undi noneho w'inyungu ku bukode nabyo uraba ahantu hamwe ukavamo imisoro itatu urumva ko biba birenze bigera aho umuntu nyine akumva agiye kwanga no gutanga uwo musoro kandi iyo umuntu iyo umusoro ubaye munini cyane abantu barawanga icyo gihe iyo bawanze leta ibona makeya kandi iyo umusoro ubaye umusoro uringaniye byaba ari byiza cyane abantu bawutanga benshi cyane hari ibintu nshaka kutubwira uko wubyumva Rwanda Revenue buri mwaka hashize imyaka myinshi yishimira ko yarengeje ikigereranyo cy'umusoro irirateganyije hari abaturage bato bavuga bati bishimiye yuko badukamuye bayatumazemo ngo byumve ute nange ari igihe iyo bavuze ngo barengejeho nange binkanga ndavuga se kuki barengejeho buriya nabyo ntabwo ari gukora neza kuko ubundi umuntu agomba gukora akageza ku ntego yihaye ijana ku ijana ariko iyo uvuze ngo warengejeho ukageza ku ijana na mirongo itanu ku ijana hari ikibi kiba cyabaye nzenge niko mbibona nanjye ibyiza ni uko bavuga ati twari twihaye intego yo kubona miliyari ijana twazibonye miliyari ijana cyangwa se ntabwo zageze twabonye mirongo icyenda n'icyenda katongeramo imbaraga ariko iyo wumva ngo hari byarenzeho bikaba gukora miliyari ijana ukabona magana abiri haba hari ibintu bitabaye byiza nanjye mba mbona nk'uko ibyo icyo mbikubajije kubera ko mu bintu bijya bituma Rwanda Revenue ibona amafaranga y'umurengera ko yagombaga kubona harimo ibintu bita amande amande y'udekaraye ntubashe kwishyura bivugana ko umuntu utabasha kwishyura akenshi nyine twaba byanze urabuze uko agira ahantu henshi hahita hajyaho amande atari munsi y'ibihumbi ijana kudekarara ukarenzaho umunsi umwe kugira ngo ugomba kwishyurira hakajya hajyaho amande y'ibihumbi ijana ayo mafaranga y'amande akazazamura iyantuze akatazamura mbese amafaranga yagombaga kwinjira ku misoro bigatuma hari naho ya mafaranga yinjira ariko umuntu bizinesi ye yayifunze bigasaba ko agurisha kugira ngo akemure ikibazo cya Rwanda Revenue ariko bizinesi akayifunga ndabizi cyane kuko bamwe kubera ibibazo bya Rwanda Revenue bamwe byabaye na ngombwa yuko bava no mu gihugu bakajya gukorera hanze abandi bagiye za Uganda za Zambia za Mozambique n'ahandi hose batahuze ngo bahuze politiki byabayoboye kubera imisoro hano yabaye minini cyane yabareme ubu bagasanga nyine harimo gukorera gusa imisoro nta kintu ashobora gukora ahubwo atarebe neza n'inzu ye bazayitwara kandi atarebe neza bashobora no gufunga n'ubundi batisana cyamunara n'ibintu byawe so ugasanga nyine ibyo ntabwo biba ari byiza ubundi imisoro ni mwiza kuko utanga ko navugaga ariko umusoro umuntu utanga ariko nawe ashobora gukomeza gukora atari umusoro uza ushobora kumukubita hasi ukamusubiza inyuma kuko twavuze imisoro turabivugaho byose mu minsi ishize mu rwego rwo guteza imbere ubukerarugendo leta yafashe icyemezo cyo gukuriraho imisoro cyangwa se kuyigabanyiriza imodoka twita iza rikise cyangwa se imodoka zihenze zo kuryohamo nk'uko mu kinyarwanda babivuga ubwo tutavuga izi modoka amajipe amave imodoka zihenze abantu baravuze bati kukiborohereza abakire izi modoka zitatu zigurwa n'abifite none yego ni byiza guteza imbere ubukerarugendo ariko se kuki batabikorera umuturage uri hasi ngo nawe bimugereho iyo misoro igabanyirizwe n'umuturage uciriritse uwo muntu ugura iyo modoka afite ubushobozi kuki ari we kugabanyirizwa imisoro ibyo ntabwo nabimenye nanjye ariko numva biteye impungenge kuko imodoka za rikisi bivuga so ko ari zo kwishimisha zo zigomba kugira imisoro myinshi cyane kubera ko ntabwo ziba zifite icyo zigiye kumara abaturage ariko imodoka zigiye kumara abaturage zifite abaturage akamaro nka za bisi izo zo birumvikana ko zagabanyije imisoro kuko ziba ziri gutwara abantu benshi cyane kandi ziri bufashe noneho no mu kugabanya imyotsi yangiza ikirere njyewe ku giti cyanjye nakuraho imisoro cyangwa nayigabanya ku mabisi amamodoka atwara abantu benshi cyane ahako niba ari imodoka itwara abantu babiri gusa bonyine ziriya za lambojine n'izindi zose
iyo goma kujya mushura ahubwo 300%. Ariko nzi narizi yuko nkazahama mu Rwanda ziri kuri 200%. Niko byari bimeze. Imisoro nyirangiza soraga 100%. Mabenzi nayo jya muri 100%. Ariko ubu ngubu itegeko ni rishyashya ni kugira ngo igihugu nyine kiteze imbere ubukerarugendo, ubwo wenda bashaka kuza gutembera mu Rwanda kwidagadura kubaho igihugu nyine nacyo cyarikse kugira ngo ubukerarugendo buzamuke imisoro bakubise hasi. Ntabwo narindizi ngira ngo namabwiriza nako ari itegeko ashobora ko ari amabwiriza. Ndamabwiriza ntabwo nayashoboye kuyamenya neza cyane, ariko ndumva bakomeza bakabiganiraho. Kuko icyo gihe izo modoka zangiza ikirere, izo za rikisi nyine zangiza ikirere, za benzi, za Lamborghini zo rwose ntabwo zarahama. Ariko ari imodoka itwara abantu benshi ikora akazi k'inyungu rusange, iyo yo birumvikana ntabwo yagombye kujya umusoro urenze kugira ngo abantu bazitunge ari benshi. Mu yandi magambo, Honorable Dr. Frank Habineza, iby'umusoro afiteho ibintu byinshi ateberanywa nabyo. Ni byinshi kubera ko nyine ni ibintu bireba ubuzima bw'abaturage. Ni ukuvuga ngo muri mu guteza imbere igihugu ureba byose, amafaranga igihugu kirayakeneye cyangwa se guverinoma ibikeneye amafaranga, kandi amafaranga ava mu misoro. Ariko iyo imisoro ibaye ari imisoro inaniranye ntayibona, none ikagira abantu barakaye bamwe bakabona n'igihugu kubera iyo misoro, ugasanga noneho icyo Leta yashatse kubona irakibuze. Ariko kandi ibaye imisoro umuntu ayitanga mu buryo bukwiye, icyo bita progressive taxation, ugatanga ko wifite, icyo gihe uratanga nawe ukagira icyo usigaye ugakora, ukumva ko gutanga ari inshingano zawe nawe, kandi kuko tuba tuzi ko n'uwo musoro uzakugirira akamaro, bazawubakamo imihanda, bazakoramo amashanyarazi, ukumva bigushimishije nta kibazo gihari. Ariko iyo bibaye birengeye na ziriya nyungu uzakora muri uwo musoro ntabwo zibona. Nandi magambo kugaho ubona ko revenue cyangwa se amafaranga ava mu misoro yakwiyongera Leta igabanyije imisoro? Yego, niko mbibona. Bikaba tax base mu cyongereza, ni ukuvuga ngo tax base abantu bashoreshwa baba benshi kubera ko imisoro iba ari mike, ariko kandi hari n'ibintu tugomba gusoreshwa nacyo kanyivuge. Hari nta gusoresha abaturage bagiye mu isoko, umuntu azanye inkoko, azanye igitoki, umusoreshe agiye kwinjira. Ubu iyo winjiye mu isoko utanga amafaranga 100, iyo uzanye igitoki, iyo uzanye ihene, iyo uzanye inkoko, ni ukuvuga ngo ibyo binaniza umusoro. Kandi hari n'igihe utaha n'iyo hene utayigurishije, ni ukuvuga ngo ibyo bintu ntabwo bantu bano ba mama baba bacuruza imineke bose tukabasoresha, ntabwo aribyo rwose baba, urumva? Ni ukuvuga ngo kuko n'ubundi uwo muntu twagumye kumureka iyo nkoko akajya kuyigurisha, ibyo bijumba akabizana umusoro akabigurisha, iyo hino akayigurisha, noneho namara kugurisha n'umuntu aza kujya kugura akanyama, akanyama kariho umusoro, aza kugura umunyu, umunyu uriho umusoro, aza kugura peteroli iriho umusoro, urumva? Umusoro arawutanga mu bundi buryo kandi yishimye bitanamuvunye, aravuga ati nta kibazo. Ariko iyo umukoraho 100 buri kintu kinyinjije 100 agenda arakaye, kandi ari kenshi ndabazi zagakenye n'ahandi hose bajya mu soko bakarangiza nta kintu bagurishije, kandi yaje nayitanze. Mwana magambo ko abasoze inshuro zirenze imwe ku kintu kimwe, urumva? Nyine yo itungo ryawe cyangwa se ikintu uzanye uragisoreye kujya mu cyinjire mu isoko, noneho nurangiza no kugurisha hari n'igihe ushobora gukuramo n'undi musoro ngira ngo iyo amaze kugurisha, noneho ujya no kugura ikindi kintu nawe wongera utanga undi musoro, urumva? Nuba TVA ubwo gusa ikibazo nyine ntabwo babiteza imbere n'ubucuruzi butoya, icyo bita sector reform, ntabwo itera imbere. Imisoro ibaye myinshi ibuza abantu gutera imbere nyine. Ni ukuvuga ngo n'ubu ujya kujya mu isoko uratekereza cyane, ese ntijya mu isoko iyi hene ubonye umuntu kuwuhenda akagurisha, akagura utarinjira mu isoko urayimuha, kandi mu isoko ushobora kubona menshi, ariko kubera ko utinya n'uriya musoro ntawe ufite uratinya ko ushobora kujyayo wayatanze ntugurishe. Ari n'igihe uba utayafite ayo gutangayo, ushaka kugira ngo nawe utange umwana ubone kaminevare k'umwana, umwana bamurukanye ku ishuri ubone ukuntu asubira ku ishuri, utwaye icyo gitoki atibanza mu ishuri kugira ngo ucyinjire mu isoko, urumva ko ari ikibazo. Ibi byose biri muri manifesto y'ishyaka rya Green Party. Nakongera nkakubaza ngo kugeza uyu munsi ubona ibyifuzo byanyu bigeze he, bigenda bishyirwa mu bikorwa, kuko nk'uko wabyivugiye hari bigenda bikorwa? Navuga yuko nk'uko nari mbivuze hari ibigenda bikoreka,
Nishi twatangiriyeho cyuko leta yemeye yuko iba isubisa uyu musoro cyane ariko n'icyo ubutaka kutunga ibyangombwa by'ubutaka nuko nabivuze nabyo ko nibura icyangombwa cy'ubutaka kizaba ku myaka 2099 ishobora kongerwa nayo n'indi ntambwe nziza kandi hari n'ikindi navuze ku by'imisoro buriya nacyo twibagiwe nari navuze yuko ubundi abantu batangiraga business babwira ko bagomba gusora bakitangira twasabye yuko bareka abantu bakamara nibura imyaka ibiri Ibyarakozwe bazasore nyuma bamaze gutangira kuko umuntu yagendaga urubyiruko agakora ka projet agafata credit muri banki inguzanyo yatangira gukora akahita atangira kwishyura umusoro gusoreshwa gusa noneho harimo gutanga umusoro aho kuye kuya amafaranga n'ubundi y'inguzanyo birangiye n'ubundi yahombye abyumva nyirango ariko ubu niba turamureka akabanza agakora bakaza gusoresha nyuma ndumva icyo kintu leven yaracyumvise kandi nayo ndayishimira hanyuma ikindi wenda dusoza ikiganiro ubona urwego rw'abikorera mu Rwanda ruhagaze gute hakosorwa icyuretse ibindi by'imisoro kuko hari n'abavuga bati nk'aya mazu ubona byo ariko bifitanye isano n'imisoro nk'ubukode bw'amazu agezweho ni byiza gutera imbere ni byiza gukorera mu nzu isukuye ukava mu ivumbi ukajya mu makaro ariko abantu batishoboye arava ahantu yakodeshaga 2025 bakamubwira ngo isoko riri Madrid nagiyemo ikibanza kimwe 200,000 byo bivuga ngo iki kuko nanone kandi iyo ubaje wa mu nyiri inzu urabwira ngo tugurisha cyangwa se dutanga ibibanza ku makaro tubaza amakaro cyangwa tubaza metero kare kubera yuko natwe dusora gucyo cyangwa se dusora umusoro munini ya navuga yuko ndayishyigikiye ko habaho gukorera ahantu heza ahantu hari isuku ni byiza cyane ariko kandi ibintu byo gushyiraho amananiza nabyo ni ikibazo kuba umuntu yajya kuba yari afite ahantu tuvuge nk'abantu bakoreraga nko mu isoko runaka rigasenywa noneho abo bantu iyo umaze kuyubaka rikaba ya kijyambere nka ririya rya Nyarugenge ntabwo wongera kubabona ubu wibaza ko waba agiye kuko akenshi bamwe basubira mu bukene cyangwa bakava no mu mujyi kubera ko ntabwo waba agifite ubushobozi bwo kuba bashobora gutura aho hantu gukorera aho hantu bisaba bisaba yuko tubyigaho neza yega ibyiza nabyo turabikeneye ariko nabo bandi nabo umuntu akaba bakeneye n'irindi soko ryabo nibura bashobora gukoreramo niba ugiye kubaka ya Nyarugenge rya kijyambere nabo ukajya nka za Butamwa nabo ukabubakira irindi cyangwa Nyamirambo ukabacaho irindi nabo bakwisangamo nibura nduva byaba ari byiza umuntu akabikora gutyo ariko iyo usize gutyo ukasigara ya Kimisagara gusa Kimisagara yabaye nini cyane babuze naho bakorera ntibigishoboka nuvuga ngo bigeraho n'ubundi abantu bikaba ari ikibazo rwose bakabura aho bakorera bakajya mu bukene noneho bakazavamo bikorwe gute ko dukeneye gukorera ahantu heza dukeneye ibyo narimvuze nabyo narimvuze ngo niba ugiye kubaka isoko rya etaje nk'iya Nyarugenge ukora imeze ko ari etaje gusa tekereza yuko ba bantu bari batari muri etaje bubakira irindi Nyamirambo aho bazajya gukorera nabo kuko Nyamirambo bafite abakiriya bashobora kugurirayo batakeneye kujya muri etaje ntabwo byabangamba nyine ni ukureba inyungu zose kuko ntabwo u Rwanda rutuwe n'abakire gusa kandi twese ntabwo dushobora kujya guhahira Nyarugenge hari tuvuge Nyarugenge hari ibintu dushobora kubona tubonaga mbere dushobora kugira kuhasanga kandi nabyo bikenewe umuntu akamenya ngo ibyo bintu nabisanga he so no gukora planification irebe icyo bita high standing abakire cyane aho batura yego bakeneye ayo mazanzarimentation n'ibindi abakire barenganiye mamayen akirebe n'abandi ba rubanda rusanzwe rutakeneye rudafite iyo modoka rugira muri tagisi cyangwa se n'amaguru nawe ukeneye guha nawe rugira hari uhahira nawo heza hatari umwanda ariko habaho kureba bashobora kuba bahakorera bitabahenze ni ukuvuga ngo ni planification ntitwumve ngo Kigali yose guma ko abakire gusa babahirwe gusa ntabwo byashoboka ni planification ikorwa neza kurusha cyane nacyo neza iyo urebye ibiciro ku masoko ngira ngo ntago ari by'isi ntago byo mu Rwanda gusa no ku isi yose bigenda bihinduka ariko ubona ubuzima buhenze ugiye ukareba nk'isukari uko yaguraga mu myaka 10 ukareba n'ubu usanga ari ku bye inshuro zirenga ebyiri ibindi byari byikubye inshuro zirenga eshanu bitewe n'ibicuruzwa ni iki cyakorwa kugira ngo ubuzima mu Rwanda bworohera abaturage cyangwa se bwe kuba buhenze cyane icyo ni ikibazo nyine cy'isi gukora ubivuze ni ikibazo kiri ku rwego rw'isi ariko ni ikibazo cya inflation ni ukuvuga ngo ifaranga riba ryataye agaciro
kugira ifaranga rita gakiro nuko twebwe twatafite byinshi tuhereza hanze twatafite byinshi tukura hanze tuweza kugira ngo tugure ibintu hanze mu Bushinwa n'ahandi hose tuweza amadolari amadovize nuvuga ngo kugira ngo tuweza amadovize bisaba ko tugurisha ibyo dufite ibyo dufite amazabu yacyo yose kugira ngo tubone ayo amadovize noneho iyo bije ari byinshi cyane nta tube ntacyo twohereza mucyo cyo leta balance of payment ibambi twebwe ibyacu frana yacu gatagaciro iyo leta yagaciro nuvuga ngo nibyo abiguri ibintu byavuye hanze tubigura ku mafaranga menshi cyane kuko frana yacu ntagaciro bari gifite so icyo bisaba nuko natwe twakongera imbaraga mu gukora cyane mu Rwanda tukagira ibintu dukora tu producer tushobora kuba twacuruza hanze na hanze ntabwo ari muri Amerika gusa ubushobora no gucuruza hanze muri Congo hanze muri Burundi hanze muri Uganda hanze muri Tanzania Burundi Kenya muri Kenya n'ahandi hose nuvuga ngo icyo gihe uko twohereza ibintu byinshi hanze tubona y'amafaranga avuye hanze yo ugurishije ibintu muri Kenya ntabwo abanyakenya baguha ntabwo ugarura mu Rwanda abanyakenya uyagarura ari amadolari Ruvuye amadolari yinjiye mu gihugu ifaranga rirongera rikazamuka rikagira agaciro iyo ifaranga rigize agaciro ibiciro biri ku isoko nayo biramanuka kuko ifaranga ryacu ryagize agaciro kandi ikindi n'abantu benshi iyo dufite ibyo dukora byinshi abantu benshi babona akazi iyo babonye akazi nabo ubushobozi bwabo bwo kugura ibintu buriyongera kuko iyo abashobora kugura ibintu nubwo icyo bita purchasing power ni ukuvuga ngo iyo abaguzi bahari nibintu byinshi bihari icyo gihe biba nta kibazo gihari ariko hari igihe iyo umuntu azanye ibintu hano mu Rwanda byamuhenze cyane n'abaguzi badahari aba agomba kubigenda kugira ngo abone ko yagaruza yiwe turabona ko dukeneye ko twagura isoko ryacu kandi turi muri East African Community turi muri CPGRI n'ibindi byose bishobora kudufasha kuzamura amasoko kuzamura isoko ryacu natwe tukagurisha harehare Ni Dr. Frank Habineza ni umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda akaba n'umuyobozi w'ishyaka Green Party ndagira ngo ngushimire ku mwanya waduhaye ndabizi ko biba bitoroshye kubera n'akazi n'iki so ndagira ngo ngushimire kuba ufashe uyu mwanya kugira ngo dusangize abanyarwanda ibyo bitekerezo ngira ngo nshimire n'abakurikiye ikiganiro ngira ngo n'ubutaha ntitugukenera ku ngingo zitandukanye n'ubundi uzaduha umwanya yego cyane rwose kandi nanjye ndabashimiye cyane murakoze cyane